Ndabasuhuje bahaye ikaze abakunda bagakurikirana ibiganiro byacu kuri screen zacu. Tugiye kuganira na bwana Barafinda Sechikubo Fredy. Fred, meze neza? Yeah, tumeze neza. Ni nk'ibisanzwe rwose. Iyo mutusuye musanga tumeze neza, nta n'umwe wari wadutera igiturane. Nta kibazo na kimwe gihari? Cyaba gihari kuko turi intore z'Uwiteka. Kwakora umuti kuko no mu ishyamba ry'inzitane tuhashakira inzira, tugakomeza urugendo. Inziti zose tukazikura mu nzira. Yagombaye fresh ntaribi kabisa. Murakoze cyane kuba ubibonye. Ngo n'abari kuri kamera bazatubwira nabo baturebere, tufatireho kuri urwo ruzitiro cyangwa tugabanye umurego. Byose bizingiyemo. Byose bizingiyemo aho ngaho. Yego, nta kibazo na kimwe rero abantu baba kuri Baraka TV badutumye ngo tuganire na Barafinda. Babatumye babahaye impamba yo kuzana iwanjye, hanyuma tuhite tuhambura iyo mpamba. Umwire ko mbona ubwoko bw'impamba zakuvuniye. Hambura turebe icyo bagupfunyikiye. Bafi. Yego. Ari abantu benshi bagiye babigarukaho, bamwe na bamwe bakavuga bati twagiye twumva abanyamakuru bamwe na bamwe batangaza ko Barafinda adakwiye gutungwa mikorofone. Nyamara ajya kuri Komisiyo y'Igihugu y'Amatora ko yazitunzwe imbere ya Komisiyo y'Igihugu y'Amatora. Kubera iki mudashaka ko tuganirira? Uhereye mu muhanda wa Komisiyo y'Igihugu y'Amatora no kwinjira ku irembo twakiriwe nazo no mu gate, gutyo urabizi haba harimo ibyuma bifunga imiryango binafungura abinjira n'abasohoka bifunga. Imiryango yarafungutse turinjira, n'imbere kamera zari zirimo kabisa. Twinjiye no mu biro twakirirwa, naho zari ziri hari nyinshi cyane. Sinyatire yanjye ivuze ubuhuha kabisa. Kamera zayibonye, ntabwo zabonwaga n'umunyajisho ry'Uwiteka, ahubwo n'ijisho mvaruganda. Zari kwirakwiza ku isi, baravuga wow, umuruda mukuru arasinya ntibasinyure. Zira kamera ira sinyatire yawe nubuhe buryo buriya ko nabonye wayitinzaho cyane? Iriya ni sinyatire y'ugomba kuba umukuru w'igihugu koko, ubimerite ubikwiriye. Yego, niyo mpamvu nababwiraga ngo musonze mwishwe. Ntabwo biva muri sinyatire kuba umukuru w'igihugu. Kuba umukuru w'igihugu ukajya gusinya sinyatire yoroshe, bashaka kugorofanya imishinga ya leta imbere mu gihugu no mu bubanyi n'amahanga. Ariko iyo usinya idasanzwe bose baravuga bose baragutinya, bakavuga ati n'abamama baburaho bahera. Yego, uba warakoze umuti w'igihugu. Ampaye yego irasinyatire nanjye anteye ubwoba. Uzi ko wayisinye nkajya mbona abantu bose baguye igihumure, baguye igihumure. Nawe warayisinye ndasinya ntibasinyure. Nari narababwiye ngo ndi umunyapolitike mwiza w'amahoro. Warasinye nawe muntu ubwawe warambiwe. Impamvu nyitindaho ni ukugira ngo ntunganyirize Abanyarwanda igihangano cyiza kitazagorofanwa n'uwiyita umuhanga cyangwa umuhanga. Igihangano kiba muri sinyatire Barafi. Uzayirebe kuri social media iriho ivuze ubuhuha. Ikindi iri no mu bitabo by'amateka, mu gihe nta yundi uwo ari we wese yigeze ijya mu bitabo by'amateka, naho iyanjye yagiye. Igitabo wasomye cyane ukagitindaho ukakimaraho umwanya, cyari cyanditsemo ibiki? Cyanditswe nande? Birumvikana ni iki impamvu nziza nyinshi 200 cyanditswe na Barafinda Sechikubo Fred, umuruda mukuru. Icyo nicyo natinzeho mu bitabo byose. Hoya ndavuga cyanditswe n'abandi kitanditswe nawe? Cyanditswe n'abandi byose. Nasanze politiki zirimo zisoresha abaturage ubutaka, mpita mbyanga gukomeza kubisoma. Ibindi mbona bisoresha amazu yabo, nanga kubisoma. Ndavuga icyanditswe, ndavuga kuva igihe wigiye. Simvuga icyanditswe mu Kinyarwanda, nimba ari novo, nimba ari iki, nimba ari bible, nimba ari korani. Ndavuga igitabo wasomye kurusha ikindi gitabo. Nicyo ndi kukubaza. Ni ibitabo byinshi. Nk'urugero iby'abarimu banyigishaga narabisomye. Urebye nanone
icyatayebwa cya economics cy'umu inzobere mu by'ubukungu mwarimu wanditse kitabo bakize kwadi cyatayebwa muri economics cyo nagituye abanyarwanda ku isi yose baragisoma nta kibazo ariko nkashingira ku byabo barimu nicyo cyanjye nanditse kuko nicyo cyazanye ikosora kuko abo nicyo cyatayebwa ntikiri kure yicyanjye birasana kandi biraturanye cyari cyanditse mu ibiki barafi niba atari ibanga nibyo bukongo kuntu umuturage w'umukene yazamuka umukire akabaho n'umukene akabaho kandi bose bagatera imbere kuko bose igihugu cyababyaye cya kimwe nta ugomba kugorofanya undi nta ugomba kugorofanywa ibintu ubukungu imitungo ibonetse yose myinshi cyangwa mike yose tugomba kuyisangira tukayisangiza rubanda kandi abategetsi bakajya bava ku butegetsi ntibagundire ngo barenze manda kuko bikurikirwa na za manda dari ndanditse mu icyo gitabo se birumvikana ubutsabana se wakora igenamigambi imiyoborere myiza kuyisanga mu by'ubukungu yo yishe umva manda dari zitagufata yego icyo bita imiyoborere myiza buri sisitemu yose bifitemo ibyo bintu nanjye hariya mu gitabo cy'abaruda sisitemu iyo utinda ku butegetsi akarenza manda y'imyaka itanu ubwo aba yishe umuti ubwo hari cyagenwe ntabwo byemera muri ruda buri ndimo mbona rero uva ku rwego rw'u Rwanda ku mpamvu nziza nyinshi 200 ukajya ku rwego rwa Afurika ku mpamvu nziza nyinshi 2000 wava ku rwego rwa Afurika ukajya ku rwego rw'isi ku mpamvu nziza nyinshi 2020 kuki wagendaga kubishyura 10 ukoze neza cyane kuko n'abanyereza imitungo bagenda bikubishuro izuvuze barushaho kunyereza ibyegera mwiza kugira ngo dushiremo imbaraga nyinshi tugaruze biriya abanyereza wumva gupfa kwawe bitazagorana nibyo byiza kuko nibwo nzaba umutungo bwite wa rubanda nyuma banyungukeho cyane mbabere inyungu zidakungurira abanyereza yego ngo nzabe inyungu nziza nyinshi kandi zidakungurira banyiri kuzitunga niyo mpamvu ndi uburyohe bw'ibihekane nshaka ko tuganira ku bintu bibiri bizamure zamurayo ayo mapaki y'ibyo bintu amahitamo n'igi uvuga iki ku mahitamo amahitamo yego n'igihe igihe se ko kigenda n'amahitamo ari impanga byombi ari impanga wahitamo utagira igihe niyo mpamvu turi bubivuga igihe se wabaho utafite amahitamo niyo mpamvu tubivugaho ni impanga ngo tubivuge wahisemo ruda ariko mu gihe cyose tuzatukiriho hano ku ruda n'igihe abaruda n'abaruda bazajyana n'igihe.com ruda n'igihe bigiye guhurira he navuze ngo utekereza iki kugiye n'amahitamo amahitamo nyine abanyarwanda bose n'abanya East Africans n'abanyarwanda baturiye isi bahisemo ruda niyo mahitamo nyine naho ibindi byagiye bibagorofanya kuva kera kare kose abatarategetse barasibye n'abatarayoboye barasibye haje ubuyobozi nyabuyobozi ndikuvuga utekereza iki ku mahitamo n'igihe amahitamo nyine nge ndabibona igihe n'amahitamo birajyana muri ruda tuhitamo ruda muri sisitemu nziza igihe tukagikoresha neza ntabwo navuga ngo igihe naze kuta igihe cyanjye naze gukonsoma amahitamo n'igihe ngo cyangwa nkoreshe kimwe umworofanya kuko mu gusobanura igihe n'amahitamo ntabwo wagakwimye kuba harimo ruda ubuse naze kuri iyi si kuragira amahitamo n'igihe ntabwo naze kuragira ibyo njye naze gusuzuma ibitagenda muri ibyo bihe hanyuma njye nkoremo ibyo ngomba gukora mu gihe nkiri ku isi nzayiveho narisize imihigo kandi ndasiganwa n'igihe ntabwo waje kuragira igihe n'amahitamo naza ahubwo kubibyaza umusaruro inyungu zivuyemo nzereke rubanda nzereke politiki nziza y'igifute yatingatinga iharura n'utununga twitambitse imbere twabereye abanyarwanda inzitizi impamvu nari nkubwiye amahitamo n'igihe ariko aribyo tugiye kuganira harimo abantu benshi bajya bitirira imiryango imwe n'imwe ko igena ibihe n'amahitamo ku buzima bw'abantu nk'aba afirimasoni aba eminati iriya miryango wemera ko ibaho
yanukoze neza nimbari imiryango ni imiryango yabanyirayo twereka turebe ishaka mpuza miryango runda dusuzuma ibya runda nabo bihorere aya impamvu cyaho kubaza barafindura za kuyumva abanyemereye tukaganira urambaza ibyo ntazi bitari bihangano byanjye ntago bavugiye kunikoreza karisimbi kandi ubona tutarashira hamapine ngo tuyigabanye nibiro muri physics ni somo ry'ubugenge none nigigabanye ibiro njye nyikorera bitamvunye ubona indege ko yikorera ibintu byinshi mantoni menshi kandi yo iremera ifite uburemere buke gusezera kwa Biden kuzongera kwiyamamariza kuba perezida wa Amerika ni igihe cyari kigeze na mahitamo ye cyangwa wowe mu ndorerwamo wabibonye uti ntabwo ari amahitamo ye nta nubwo ari cyo gihe ki ahubwo ni ukuvuga ni bimukikize byamufubitse byamushiriye akadomo ntabwo ari we wishiriye akadomo ibimukikije nk'ibiki bikikize bikikize umwana w'umuntu n'abantu bagenzi be ni ibiti bimuha ubwo bibabi by'ibyo biti bimuha umwuka ahumeka ku manywa na nijoro noneho yarekura umwuka umusohotsemo ukaba ibiryo by'ibimera ku manywa ariko nijoro ibimera nawe bagasangira oxygen niyo mpamvu rero ninjoro tubabwira abantu bitware neza bite kubidukikije kandi bifate neza ninjoro musangira umwuka oxygen n'ibimera bityo rero ibimera bitazagucura wigize umusaza cyangwa wigize inararibonye cyangwa wigize agahinja cyangwa abarwayi bajye bitabwaho n'umuntu ugiye kuba umuyobozi kuko ninjoro ibimera bikoresha oxygen nk'abana b'abantu n'inyamaswa zose kandi bikoresha mwinshi usumbya uw'abantu bakoresha niyo mpamvu ubona n'indwara zataka ninjoro ubwo Biden rero ashaka kuba nawe yarabazwe nko mu mutwe afite icyo kibazo nk'uko ugenda umubana muke mu mitsi ye no mu mubiri none ibyo bimufubitse byose imisozi biyaga migi ibihugu byose bihumeka n'ibidahumeka ibyatsi n'ibyakatsi byose binyamababa n'ibikururanda byose ibyo nibikikiza umuntu birimuka n'ibitimukanwa turabigarukaho kuko ntabwo nsubije neza nk'uko nabyifuzaga ariko reka nsome ibyo nibyo bifubitse rega Biden nawe iyo mvuze Biden nawe uburimo turagaruka mu kanya kw'icyo ngicyo muri komantari narasomye aricyo yashaka kongera abahita kijyaho nta kibazo muri komantari mpamvu nari nkumaje ntiyo narasomye ati Scovia yavuze yuko abajya kwa barafinda b'abanyamakuru aribo bafite ikibazo yitibira barafinda ko ashobora kuba afite ikibazo ko yamutunze mikorofone komeza vuga cyane ko yamutunze mikorofone yagiye ku nteko yayitungaga umurwayi wo mu mutwe oya biriya ntibibaho erega umenye ko Scovia atari umunyapolitiki yego kandi njye abangorofanya bari abanyapolitiki kandi ikindi Scovia we ni umunyamakuru yego we ni ukuvuga yabaye nk'ukubita ibuye mu gihuru yumve comments z'abantu n'abategetsi barimo bose yego ibyo ntubitendeho Scovia ni umuhanyanyaza yaje gusuzuma yazanye umunzana kubita ku bantu afite impamvu ze rero bwite twagiye reko uyu muvugizi wa Ruda nawe yunga wari urimo kutubaza ibijyanye no kuba perezida Biden avuye mu kigaragara cyo kuba yiyamamazaga ariko biriya ni ibintu byagaragaraga ni urugero rwiza abazungu batwigisha muri demokarasi yirinze gukora ikosa nk'iryo twabonye muri Afurika kwa Mugabe ko Mugabe yagerageje kuba perezida atanakibishoboye Robert Mugabe muri Zimbabwe ha handi uriya Biden nawe yaramaze kubona amaze kugira imbaraga nkeya byashobokaga ko yakwiyamamaza mu nyungu z'abamugaragiye ariko biragaragara yuko akwiye kujyaho umuperezida uyobora Amerika kandi ufite imbaraga zo kuyobora Amerika ni urugero rwiza nk'Afurika twakwigiraho ruri yego ni isomo ryiza hari icyo bivuze ku banyafurika ari umumaro bizatanga mu nyungu aba bihugu bya Afurika byakoraga kuri Amerika se kuko bivuga ko buri Biden ariko n'ubundi ni wamusimbura banga abanyafurika urunuka
perezida Biden kubijyanye n'ibyo bakuraga kuri Afurika bishobora kugira icyo bihindura cyangwa ntibigire icyo bihindura kuko abanya bariya nta numwe mu perezida ufite icyo gukunda Afurika cyangwa kwanga Afurika umwe kandi ariho bahari ahubwo bo bafite ubwenge mu ishoramari bo babikora Afurika bayibona hari abakozi kandi Afurika hari imikorere Afurika ni igihugu cyera gifite namabuye y'agaciro bafite ubushobozi umuperezida wese ugiye gukura uvugiye ho America azaba keneye iterambere rya America kandi ibihugu byose by'abazungu iyo mu ntego biba bifite no gukorana imikoranire mpuzamahanga connect ya Africa connecting Africa uzajyaho wese nk'umuperezida mu rwego rw'iterambere rya Amerika azagerageza gukonegita Afurika iterambere rya Afurika azakorana na Afurika neza n'umunyafurika uzaba witeguye gukorana nawe neza yego naba fidukomeze rero ariko iyo mwegerana neza aho uriya ntabwo mikorire bwo oya nta kibazo tushaka gere uyu ugomba nta kibazo twagiye ese barakubera iki nza kukureba wenyine ukanzanira abandi bantu ni ukugira ngo tusangize abandi bantu kuko twe ntitujya tunigana ijambo kandi kindi abanyarwanda bakeneye kumva abantu banje bavuga bajye babigusaba ke ngo ko tubona perezida wa Rwanda ngo abandi bari he bajye babanza babumve none nyuma nibababona bazavuga wawe twaribeshaga mu Rwanda mukuru ahorana ikosora n'udusha gusa yego gukora ikintu mu gihe kitari cyacyo uzi ushobora kuba gukurura nk'ubusobanuro bwabyo gukora ikintu kitari donc ushobora kuba ufite ubushobozi bwo gukora ikintu ariko wagikora mu gihe kitari cyacyo ukacyica kandi warufite ubushobozi bwo kugikora ni nk'umutegetsi wanga gukemura ikibazo cy'umuturage kandi ari mu nzego z'ubutegetsi ibyo byose tujya mu butegetsi politike rega twagiyemo ntabwo twagiye mu bintu by'ubutsuzi ntabwo turi abatsuzi twe turi abayobozi bareba ibitagenda none tugasuzuma ibyo ntabwo dushinzwe ibigenda dushinzwe ibitagenda tunabitsindagire kuko cyaduhagurukije muri politike yacu ntabwo ari ugusuzuma ibigenda byo bifite amaguru biragenda bikanagerayo ariko ibitagenda njye kumbwira ko umuntu w'umutegetsi kutatira inshingano ze agafata umuturage akamukubita agafata umuturage ihene akayigurisha kandi ariyo mizero yariyo morali ye niho ayikura kugira ngo aramuke ukamutsa intege byako kageni ubu wumva uri guteza umutso wo korora yatungo rye rigiye kororoka cyangwa arishize ku isoko ubworozi bw'uwo muturage n'iterambere rikomoka ku bworozi arikomye mu nkokora ni ukuvuga uwo mutegetsi ntabwo ari umuyobozi ni umutegetsi udashobotse kandi udashobokeye rubanda bityo rengi nshinzwe gusuzuma abo ngabo nkabwira abaruda n'abaruda akazi mumanuke munsuzumira abo nkabaha ibikoresho bidasanzwe bakamfatira ibimenyetso tukabibika turabifite ikindi kureba nanone ibintu byose bibangamira abanyamakuru kandi abanyamakuru n'abarimu mpuzamahanga bagomba kugenda ahantu hose bagafata inkuru z'amajwi cyangwa z'amashusho bakegera rubanda bakabaza rubanda ibibazo bibabangamiye ibyo bitagenda none tukabisuzuma ibitagenda mu Rwanda none tugaba dukoze umuti tukabyongera tukabikomaho amapine twasunikaho kidogo bikihuta bigasanga byene wabi bisanzwe bigenda mu bamukeba bahora bavuga ko bigenda kandi twe dusuzuma ibitagenda ni ukuvuga bamukeba bandi bo basuzuma ibigenda natwe tugasuzuma ibitagenda twese dutahiriza ku mugozi umwe ikibazo nyikubaza bwa kabiri ibintu byose uyu ushaka mu buzima bwawe bwose bigenda ijana ku ijana ukoze neza cyane ibyanjye kugeza aya magingo bigenda 600 ku ijana niyo mpamvu utazumva ya abigaragambya bavuga ngo perezida wa Rwanda yasoresheje ubutaka na mazu ariko witatira ikibazo nakubajije
ibyo bindi by'amazo wabazije mu murongo yuko bigenda nkusobanura uko bigenda ko bigenda nkubwira no system y'ibintu byatu buryo bigendamo yego niyo mpamvu bona ruda bayikunze imbere mu gihugu no kuregurwa East African Community na Africa no kurwego rwiza ukuba wowe ikwiriye kuyobora u Rwanda ibintu byawe byose ushaka kugiraho bijya bikugenda neza ijana ku ijana biragenda neza nta kibazo yego ahandi tuba dukubita ibyumvirizo turebe aho bitagenda tuhavumbure nubwo tutahita tubavumbukana tuhita dusubira inyuma tugakora umuti igihe cyose cyabigenewe twagenye iyo kihageze tukomanga twinzira n'utununga turimo twakubwiye ko tufite politike ya tingatinga igende iduharura twose iyo tingatinga nono tukabutingatinga bukavamo utwo tununga twose izo mbogamizi ziri imbere yacu zikavamo yego barafi utekereza iki urubyiruko rwishora mu mibonano mpuzabitsina ikabije niyo yabidakabije akabije nako ukongeyeho katari ngombwa n'ufite ubushobozi ntabwo yakora ikabije kuko ikabije wikoranye n'umudamu cyangwa n'umukobwa utwite inda ivamo yego ikabije rero ni mibi niyo mpamvu nahereye nkukosora ikindi ikabije ushobora kuyikoresha gutyo ugahindukiza matrice y'umudamu y'umukobwa none icyo gihe ukazamutera ubugumba ikabije ni mibi ikabije nashaka kuvuga umusore uhera ku wa mbere ku wa kabiri ku wa gatatu ku wa kane ku wa gatanu ku wa gatatu ku cyumweru ku wa gutyo adashobora gusiba umukobwa kandi ahinduranya utekereza iki ku bantu bishora mu mibonano mpuzabitsina ako kagenda nyine iyo utakigaragaze gutyo ngo menye aho ushaka kuvuga urumva memory card yawe nari bumenye ingingo ikurikiraho ariko kuva uyikurikizeho turagutahuye ngo tuyive mu zindi muzika abo ni ukuvuga urabona ko aba afata abagenzi be akabagira website imbuga ngari yo gusura nawe ubwe atisize nawe yigize imbuga ngari yo gusurwa no gusomwaho ibihangano afite yego bityo rero ubwo buryo bw'imisomere yavutse yako kageni igendanye n'igihe igihe tugezemo n'icyo abakuru n'abakurambere twakomotseho ntiyabayeho bityo rero bari kuzana igihangano kitari ngombwa nacyo kiri muri bya bindi bikabije bibi ibyo bashyira agapira hasi kuri izo ngingo zose ugakeka ko wabikemura ute birumvikana uku buryo twe tubikemura ni ukuvuga bafite icyo bita time redundancy bafite umwanya mwinshi wo gupfusha ubusa icyo gihe bariya bose mbashyira mu kazi icyo ni ikimenyetso kigaragaza ko ari abashomeri kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru ari muri ibyo nta kazi azinduka akora haba mu ruganda haba muri iki waba uri umushomeri ugakora ibyo utariye ugakora ibyo ukoze neza cyane ibyo bintu rero nta mupaka bigira niyo mpamvu usanga n'abafite ubumuga babikora bakababyaza abana kandi wenda bafite ubumuga bugenda bikurura hasi badafite n'amaguru ni ukuvuga sexy nababwiye sexy is a disease I mean love is a disease sex is a treatment urukundo ni indwara kandi nimba abaye indwara umuti nta wundi urushinge ni mibonano mpuzabitsina oya umuti w'urukundo ni mibonano mpuzabitsina ni ukuvuga yafite urukundo ruringaniye n'urukundo rurumamo nk'uwo utwara benshi barindwi iminsi irindwi ubwo ni ukuvuga afite urwo rumamo bose nta n'umwe azashyira mu mago ngo basazane nk'umugore we cyangwa nk'umugabo we tuvuga impande zombi ku ruhande rw'abakobwa binjiza abagabo benshi no ku ruhande rw'abahungu binjiza abakobwa benshi ntabwo bijya bibamo uburwayi umuntu akaba yabikora arwaye turaje nyine tusobanuye impamvu zabyo iyo ngingo uzamuye nayo irimo ni ukuvuga icyo yita ubushake kuri we nicyo cyonona abandi abakobwa akabonona benshi bononwe n'umuntu umwe cyangwa umukobwa umwe akonona abahungu benshi n'abagabo ubwo nimba harimo sida bose arabakongeza nimba harimo zamburugu zo bose na kisununu bose arabakongeza nimba harimo imyaku n'imyakura yayo bose arabakongeza akabaha ku mivumo ubwo ni ukuvuga nimba harimo ibintu
byo gutwita bitunguranye wari wese yamuterinda umwana akabura se muri abo bose barindwi ba buri munsi ubwo uwo mwana nawe ubwe usibye ikigo kipima yamaraso nicyo cyonyine cyasifura uwo mwana akabona se kandi nabo bose icumi nyina yashoboye kubagaragaza bakabapima bataturutse badahise bacika hagize ucikamo n'umwe umwana arinda asaza atabonye igisubizo urumva kubera iki kwigira website imbuga ngari yo gusurwa no gusura ibyo bintu rero bigorofanya ubuzima gatozi n'uburenganzira bwa kiremwa muntu n'ubumuntu ibyo nta muntu wabishyigikira ariko byose biterwa n'ubushomeri leta zagiye zitera abenegihugu kuko iyo uhugiye mu kazi ntabwo ibyo wabibonera umwanya ariko se ubwo waba udafite akazi ugasambana ute ahubwo se wabona umwanya wo kubijyamo ufite akazi gusambana bisaba amafaranga bisaba amafaranga n'igihe yego ushobora kugira igihe nta mafaranga ufite ushobora kugira amafaranga nta gihe ufite none hari abagira byombi agira igihe agira n'amafaranga abo nibo bagwa muri iyo ka cyane none kuki ubigitira abashamayeri kandi tumaze gusanga nta muntu usambana ushobora nyine tuhereye kubafite akazi bafite n'umwanya turamanuka mu kanya kubashomeri bafite n'igihe hari n'abashomeri batagira igihe abashomeri batagira igihe n'abari mu buroko urumva icyo kibazo ntabwo bagifite ahubwo abashomeri bafite igihe ariko bisanzuye abo niho cyagaragara reka ikijyanye no kwiyongera k'ubusambanyi ku rubyiruko njyewe icyo nakivugaho nk'ukuntu perezida wa Ruda yavuze mu kintu cya mbere kigaragaza nuzana gusambana k'urubyiruko cyane harazamo no kubyara kw'abana batari buzuza imyaka yo kubyara ibyo byose bituma kwiyongera kw'abaturage kuba kunini ariko njyewe ibintu nasomye nkamenya neza nuko kwiyongera kw'abaturage ku rwego ruhambaye bituruka kuri ku busambanyi ariko buturuka ku kubura kw'akazi kubera ko umugabo ufite umwanya wo kuruhuka mu rugo cyane abona umwanya wo kuryamana n'umugore we kandi baranabyemerewe ubu bwabo rero ku rubyiruko rutashoboye kubona akazi rufite umwanya cyane wo guhorana kandi bari mu gihe cy'ubushake bukabije cyane ibyo rero bituma rwose nubwo baba badafite amafaranga nubwo ariko umwanya bakaba bawufite bizabona ngombwa niyo mpamvu uzabona havuka abana b'abanyabibazo leta bakayibera umutwaro kubera ko baba baravutse ku babyeyi badafite n'amafaranga kandi icyo kibazo leta iragifite arafi ibyo ngibyo muri kumbwira kandi uriya muhungu wawe natambuka ndamubaza nawuze kumubaza ndamubaza mu kandi kanya njyewe ikinkubwiye cyo nemeye ijana kurindi ntago nawe ugiye kuzamuraho ingingo yawe yizamure nta kibazo dushaka umuba w'impamvu gusambana kuri kwaguriye kagati mu rubyiruko cyane ntago mbibonera mu kibazo cy'uko nta kazi gahari hoya ariko ntuyitesha agaciro ahubwo iyo mpamvu nayo hariya nawe usohorore yawe iyo mpamvu nayo sinyitesheje agaciro iyo mpamvu nayo sinyitesheje agaciro nta mpamvu imwe isobanura ibintu byo kuri isi iyo kuri iyi si bisobanurwa n'umuba w'impamvu yego iyo mpamvu nayo niyo yego ku ruhande rumwe reka nyemeremo gatoya oya yemere cyane uyishyire ahubwo nawe uzamuri yawe nayo barayiha agaciro kenshi cyagake impamvu ni nyinshi impamvu zirahari nyinshi njye mbona impamvu urubyiruko ahubwo mu busambanyi bwarwiriye ahubwo njyeyo ntabwo nyita impamvu yuko akazi kabuze ahubwo nyita impamvu y'ubunebwe buri mu bana ikindi ubunebwe icara hari abanza avuge asubize asubize kuri tubwire niki gitera ubusambanyi cyane mu rubyiruko factors zubatse iyo factory n'izi kuba harimo ubusambanyi bwinshi suzi evolution nyine kwa kundi umuntu ahinduka rero nyine by'ugendera ku myaka ku bintu bigenda bihinduka wabona imyaka tugezemo nyine abantu baraje guhinduka gutyo noneho wajyana mu myaka baba bafite na
liberation nyine ubu ngubu urubyiruko rufite urayibona freedoms freedoms rero nyine mudendezo byahurirana n'uburenganzira tayari bigahita nyine buri wese akora ibyo ashaka rero kandi urabizi umuntu ugeze mu myaka y'urubyiruko nyine nibiri abatekereza rero nyine aba uri umutangira kubijyamo akabijyamo nyine nakabuza atitangira itamo yakoze cyane none se bira bintu hari umuntu wabikora shonje ntabwo wabikora ushonje byose nyine byaranashoboka nabyo bibaho uya mba nshaka avuga uru ruhande avuge na biriya ni umunyeshuri eregaza ubwenge azi ubwenge ariko reka tubwire biriya bintu hari umuntu ubikora ashonje ntabwo wabikora ushonje ntabwo wabikora ushonje icyo ni cyo nashaka urakoze cyane njyewe ndi bukwereke n'abashonje ukuntu babikora yego nabo bafata uburyo bw'ubushomeri bari muri geto zabo noneho umwe akiranguza undi icyo gihe rero niha z'indaro zivukira akamwiranguza niha handi za ndwara zivukira mbese bakaba pipiniyeri y'indwara na pipiniyeri y'inda z'indaro ngo reka turege kubitindaho tujya kuzina tubanze tubiveho tubikemuye kucyaho giturumva byakemuye kubera yuko izi saha n'uno munota hari umukobwa wicaye mu rugo wavuze ko atazajya gushaka akazi azategereza umusore avuye gushaka akazi akaba ari we umutunga mu kumutunga nta kindi azamukorera azamusambanya amuhe ku mafaranga yakoreye uzi impamvu ikibazo afite ari pesimistic ni indwara yo kwiheba nta byiringiro umuntu agifite kubera iki urukweto rwe rwararamushakurenze uramushakurenga ni ugushyira ku rukweto rugenda ruhengama gake gake akora ingendo ashakisha akazi hirya no hino yagera ahantu bagahita bamusaba ya egisipiriyanse imyaka y'uburambe yagera ahantu bakamusaba abagabo batatu bamuzi aho yakoze ibyo atabifite yagera ahantu bakamubwira atanga ruswa y'igitsina kandi wenda ari umurokore atari tayari kubyemera cyangwa ari umwana ukomoka mu babyeyi b'inyangamugayo uwo akagenda ahura n'izo ngoma imbogamizi agenda ahura n'utwo tununga iyo mitego yose ibyo byose agenda bisimbuka bityo rero bigatuma uwo mwana wavugaga agwa muri iyo kagutyo ubwo se uba wumva niwe biba biturutse ku mitegekere ya leta mipangire ya za leta zitateguye gahunda yo kwita kuri urwo rubyiruko hakiri kare kandi urubyiruko barubwira ngo niyo mizero n'amaboko y'igihugu cy'ejo hazaza nirwo rwanda rw'ejo hazaza rero ugiye gushakira ibibazo ahantu bitari izi saha n'uno munota 95% by'ababyaye si abarangije amashuri ubu ni abari mu mashuri sibyo iyo ugiye gushaka ibibazo ariko se kuri kugorofanya koko 95% ni abari mu ishuri ni ukuri ubwo nta batari mu ishuri babyara ni gatanu nyine bashyize gatanu noneho babandi bayarangiza bo ubibashije nabo bafite nka kanga bafite kandi gatanu iyo ushyize kuri 95% byuzuye oya ni uko mvuga tuba dushaka ibintu birimo ukuri kuri tekinika kandi ndi mwarimu ushyize gufata abatekinika izi saha n'uno munota ababyara benshi ni abana bari hagati yo mu wa kane segonde no mu wa gatanu hagati yo mu wa gatatu no kugera mu wa gatandatu hagati ya primeri P6 ugere muri siniya 1 siniya 2 siniya 3 ukomeze n'aho ngaho wavuga yego abenshi ni abari aho ngaho uwo mwana se katabuze akazi ahubwo uri kumva tutari gushakira ikibazo ahantu kitari oya none reka ubu yabanza avuge ariko n'uriya muze ikibazo kijyanye ikibazo cy'urubyiruko rubyara cyane batarageza imyaka yo kubyara ubwo tuvuze ku bakobwa ahanini n'ugisuzuma no mu nzego z'ubutabera uzasanga abari ku kirego ntabwo ari abasore bangana ahubwo abari ku kirego babateye inda ni abagabo bafite ingo zabo n'abategetsi kenshi mu bibyara n'icyo kibazo rero hari imibano itari myiza yo mu muryango nyarwanda warasenyutse umugore iyo afitanye ikibazo n'umugabo umugabo ajya ahura na wa mwana ushyushye rwose agakemura ikibazo yari afite mu rugo ubwo rero niyo mpamvu ubona ahanini inda zabo bazikura ku bagabo bari bafite ingo
ahubwo ikibazo cyo mu rugo cyo mu ngo n'igikemuka umuryango uko ungera kujya wicara hasi ugakemura ibibazo bafitanye nkuko byahoze mu murongo bari abana nabo bakajya bahabwa igitsure cy'umubyeyi nkuko kera byahoze umwana agatangira guhabwa igitsure akiri mutoya yabona papa wiwe amubwiye ngo kutashye mu ijoro bimeze gute ibi ntago mbishaka icyo kintu kizakemuka ariko uyu munsi hari ikibazo umwana ntago agihabwa igitsure nkuko bisanzwe ahanini amategeko yabyise icyaha amategeko y'isi icyaha kuganira n'umugore ngo ni inkeke ibyo mutumvikanaho ntabwo wemerewe kubivuga bakavuga ngo ni inkeke iyo mubiganiye byitwa guhoza umugore ku nkeke ubwo ni itegeko rirabihana ibyo rero bikosotse ukaganira n'umugore ku bitagenda kandi ntabwo abantu baganira ku bitagenda bari bishimanye byari byose ari ubureba undi na debate ntabwo abantu bayumvikanaho ariko habonekamo umuti nubwo biba bisharira habonekamo umuti uryoshye nyuma yaho igihe abantu umuryango wicara ukaganira ku bibazo bakaganira uko bagomba kurera abana babo urugo rukagira umuyobozi agashyiraho igitsure kubayoboye umwana akamenya uko agomba gutahira igihe nkuko kera yatahiraga igihe yubaha se avuga ati nibiri yabyanze azi ingaruka yabyo umubare w'abana batwara inda bakiri batoya uzagabanyuka nubwo wakucyaho giti impamvu biri kubaho ni uko abagabo batagicaha abagore icyo ni kimwe ntago navuze yuko ari uko abagabo batagicyaha abagore nta nubwo ari umugabo ugomba gucyaha umugore gusa n'umugore ashobora kugucyaha igihe abona urimo kwitwara nabi ariko aho ushaka kunyerekeza ugize ngo niho nshaka kuvuga urashaka kunyereka ko nshaka kugaragaza yuko umugabo ari we nyir'urugo ugomba kuyobora ariko burya ni nako bimeze urugo rugomba kugira umuyobozi umwe niba umuryango ufite abantu barenze icumi abantu barenze icumi byanga bikunze bazuzuzanya ariko bose ntago bazayobora urugo umuyobozi naba umwe nawe nakora ikosa aba atari igihangange ayoborwe bamubwira atari ko tubona nubwo uri umuyobozi ahangaha ntago wakoze neza ariko umuyobozi arakwiye akaba ari we uhuza bya bibazo bya ba bandi bose igihe umuyobozi rero adahari uyu munsi niba murimo gushwana uretse no yaba umugore yaba umugabo ntabwo umuyobozi ahari yego none ikindi namwongereraho aho hagati hari ukuntu umugore afata inshingano nk'uko byateza ingaruka kuko abagore bababwiye kuri iyi burenganzira kandi birakwiye ariko haze kuzamo uburyo bukabije noneho umugabo ahebera umugore imitungo nimba bafite amazu yo gukodesha bafite amaduka noneho umugore akaba ari we ujera iyo mitungo umugore akajya ayisesagura ahantu bitari ngombwa noneho icyo gihe iyo mumaze kubona ko ari uko bimeze wenda ataranize n'iby'ubukungu wenda ataranize no kwiga ariko imana yarabahaye umugisha kandi mukabona imitungo icyo gihe abana banyu bamaze kwiga mushobora imitungo kuyikura kuri papa cyangwa kuri mama imitungo igatangirwa ikazerwa n'abana bamaze kwiga basobanutse aho haboneka igisubizo kirambye kuko ba bana ntibajya kuyisesagura bakora accountability bakabereka hinziya ya hasohotse aya hasigaye maya ngaya ibyo bintu byakubaka umuryango neza n'intugunda hagati y'umugore n'umugabo igashira n'abana nabo bwa burere n'uburezi mu turere twose bugatera imbere kandi abana mubamenyereza kuyobora no kujera imitungo y'urugo bakazavaho bakajera n'imitungo y'igihugu yabo ubona se agenda balance cyangwa uburinganire hari ingaruka bwagize mu kuba iryo sambanywa ry'abana cyangwa se uko gusambana kw'abana bakiri bato kwiyongera cyangwa gutwara agenda balance uburinganire agenda balance yabigizemo uruhare runini kubera yuko gender balance twese twarabibonye yuko n'abayiteguye baragaragaza ko uko bayigishije atari ko yumviswe mu buryo ni ukuvuga ngo rero
iyo utetse ibiryo uko wateganyije kubiteka bikagarukira mu nzira ijye cyabyo kitaragera cyo gushya bitera uburwayi bitera n'ingaruka ku babiriye byateye ikibazo gikomeye gender balance kuko yigishijwe n'abatarayiteguye ngo barebe babanze bayisuzume bige n'ukuntu izigiye cyangwa bashayize ngo bayinoro kuko niba itarageze kubo ikiriye ntibagereho neza bakemeza yuko bayumvishe nabi ikibazo ntago ari uwo yumvishe kuko we ntago ahinduka ahubwo uwayimwigishije ntago yateguye uburyo bwa strategy yo kuyimwigisha neza kugira ngo abone ko bimugezaho yagabuye ibyo atamaze gutegura ingaruka zo zirahari muri uwo muryango urimo amakimbirane umwana nawe avuka ari uw'amakimbirane yavuka ari umwana ufite ubunararibonye ari umwana udafite abamuyobora avuka ari umwana w'ikigenge uhura n'ingaruka kubera ko abari kuzimurebera ubwabo ntago bumvikana ngo bagena baramusiganira aha nanone yende ikindi kintu kuri gender balance gender balance abagore n'abakobwa babyumvishe ko ari ugufata umugabo ngo mukanganya uburenganzira hari uburenganzira imbere y'amategeko ku kiremwa muntu icyo ari cyo cyose ko kingana n'ikindi ariko mwajya mu nshingano inshingano my friend nimba uri perezida wa repubulika uri umugore umugabo wawe ari we nta ari umuturage adafite urundi rwego ariko ntabwo bivuga ngo wagiye hejuru ngo ni wowe wabaye umugabo ngo none umugabo wawe yabaye umugore aho kirazira ubwo uri gutatira uri guta inshingano uzikwepa waba umukozi w'imana uri umukozi w'imana akazi ugomba kumenya byanga bikunda wowe uri umunyamabanga w'urugo ushinzwe amabanga y'urugo naho umugabo uko yaba ameze kose uko wamweme ni umuyobozi mukuru w'ikirenga w'urugo n'umuryango afata icyemezo icyo cyemezo yageze igihe atagishobora gufata ibyemezo bizima n'abana baba babibona n'abandi bantu b'imiryango impande zombi akomokamo no ku ruhande rw'umugore n'abaturanyi bakavuga ngo uyu muntu asigaye afite ikibazo siko yari ameze kera icyo gihe bimera nka ya leta nyine nayo inaniwe uko bicara abanyapolitiki bagafata icyemezo wa muyobozi bakamusimbuza icyo gihe umugore kuko abana baba batarakura bahita agomba kujya mu nshingano agakaba noneho akayobora neza ariko ajera imitungo y'urugo n'umuryango atayisesagura ikibazo kiri mu gusesagwa no gufata nabi ibyagatunze umuryango noneho nawe yagera igihe atagishoboye abana bakamukorera mu ngata nawe ni uko nguko tugomba kugenda dusangira ubuyobozi reka umuvugizi wa ruda yongerewe gender balance irimo gukoreshwa itarageza igihe cyo gukoreshwa iryo somo kuko ryatanzwe kandi ritari ryasuzumwa uwaritanze yavuze ko bayumvishe nabi nabanze yigishe gender balance ibone kujya ku isoko ry'umurimo ikoreshwa gusa ko nawe gender balance uwaba yarayitanze yavuze ntabwo yamenye icyo ari cyo kuko gender balance tuvuga yuko iriho uyu munsi na mbere yari iriho kuko kera kose gender balance yari ihari ahubwo twasanze abagore aribo bari abayobozi cyane mu bihe bya kera kuko mu bwami buriya umuyobozi ku muyobozi habaga hari umwami umwe ariko abagore mu bwami babaga ari batatu habaga hari umwamikazi umugore w'umwami hakaba umugabekazi umugabekazi ni nyina w'umwami noneho hakaba umwami we n'abamikazi ubwo ni babiri ariko umwami ni umwe wenyine ariko arafatanyije n'abagore babiri bageze mu by'abaperezida igihe cyo kuba abaperezida hari umugore usimbutse harimo n'umusimbutse w'inshoreke umwamikazi niwe wemereraga inshoreke z'umwami nabo bagiraga uruhare mu gupfumbata umugabo no kumukomvenka ibibazo biri muri sosiyete baturutseyo iriya baturutse naho akabakorera umuti hariya iterambere rikagerayo impamvu umwami yashakaga abagore benshi bakoraga nk'abadepite bahagarariye utwo dutse kugira ngo bazabe abavugizi b'utwo dutse niko kamaro kenshi umwami yashakiraga abo bagore benshi na ba nyirasenge babaga bari aho hafi kugira umwami inama bari abayobozi icyo ngicyo
turabona kuri bijyanye na gender balance twaba tukeka ko dushatse kuyitunganya uyu munsi ariko gender balance kera yahoze ifite imbaraga ubwo niyo twagahereho tukayiga neza ko abayobozi bakomeye bari abagore nibo bari benshi turabona ko tumaze no kugera ku rwego rw'abaperezida igihugu gitangiye kuyoborwa n'abaperezida kitakiyoborwa n'abami ku ngoma itari iyi ngiyi yayoborwaga n'uwitwaga Habyarimana Juvenal twari dufite minisitiri w'intebe yari umugore Uwiringiyimana Agatha ariko kandi buri minisitiri w'intebe ni umuyobozi ukomeye ku rwego rw'igihugu afata ibyemezo akuriye perezida wa mu rwego rukoreye izindi za ministeri aho rero urumva ko ibwari byo byose umugore yari afite ijambo n'uyu munsi ntago yigeze aburi ijambo ahubwo muri gender balance bari baramushize no ku note y'igihugu ntihariho umugore uhetse umwana bita no kunsina mu bijyanye no kuvuga gender balance icyo nikosorwe gender balance muri rwego mu rwego muri muntu mu rwego ahagazemo ahahererwa agaciro umugore nakora imirimo ye ayikore neza ariko imirimo ye yakoze yubahwe no ku isoko umugabo nawe mu rwego ahagazemo nk'umuyobozi nk'intwari yo guhagurukira urugo ikamenya ko ikibazo cyavutse abyitwarimo kigabo atari wa mugabo ujya kuyapagasaka yamarira mu kabari barafi specifically niki wabonyemo muri gender balance kitari sawa specifically ku buryo itukigusha ikintu kiri muri gender balance kitagenze neza bitewe n'imyumvire y'abayigishije rubanda ikitaragenze neza kitagenda neza ntaranarahira kizakomeza kitanagenda ahubwo bya neza katubikuremo nokuvuga icyambere nambere nukumvisha abantu ko kuva kera imirimo yari saranganywamo mu bantu bose nukuvuga abakobwa impamvu babarindaga kujya kure babarindaga kutajyana inda z'indaro niyoma batajyaga guhiga cyangwa gusenya iyo kure gusenya no guhiga byakorwaga n'abasaza babo yego kugira ngo badahurirayo nabandi bahungu b'iyindi mihana mutazi mutazi gusenya no kujya gutoragura inkwi none bataviyo bakaterana inda niyo mpamvu kera inda z'indaro zitabagaho n'abana babyara abandi bana babangavu nabo ntibabagaho ni ukuvuga izo mpinza ntizabagaho zababyarwaga n'abakuze ni ukuvuga inkono yarurirwaga ku gihe kandi icyo gihe byasigasiraga umuco ubwo gender balance icyo gihe yari ihari abana b'abahungu nabo bafite inshingano zo kuragira zo gusenya inkwi zo guhiga no kujya gushaka imiganda yo kubaka inzu iyo tuvuze imiganda y'iki gihe bagira ngo ni uyu muganda bakora umuganda ni igiti wajyaga gutema mu ishyamba byinshi by'urungano rumwe igigereranyo kimwe cya gipimo kimwe bagashinga bitoroza ku ruziga noneho bakubaka inzu bakayisakaza ubwatsi ibyo biti rero byabaga ari imiganda bakubaka neza gutyo nk'uko bavuga imishingiriro nabyo byabaga ari imigani niyo mpamvu bakomoyeho iryo jambo umuganda iyo bavuga umuganda ni nk'uko nawe wazanye icya giti ushinga umuganda wawe n'undi azana iki ashinga umuganda n'undi azana iki ashinga umuganda n'undi none ibyo bintu bigahita bifungirwa hejuru bikazirikwa tukasakara niyo mpamvu tuvuga ubungubu ngo tuvuye ku muganda tuvuye gushyiraho agacumu ko kwiyubakira icyatubyaye turwanya isuri dutera ibiti twubakira abakene amazu gutyo tusana ibyangiritse ariko bikavugwa ko na social media buriya zabishyize ku rundi rwego umukobwa akabona ubuzima abayemo yabugeranye na wundi washyize kuri social media agashaka kwisanisha muremure hari nk'abantu uvanga Shadibu uramuzi nawe uramuzi Shadibu ntaribyo bakavuga niba yifotoje nk'ifoto yagiye ku mazi akayashyira kuri Instagram abana bose ukaba kuko ahanini bazivanga ngo mbona utwana twese twarabaye udushadibu nyirubwo basanga umwana nawe ashaka gushyiraho nk'iyo foto neza ukuntu ku ma Instagram cya TikTok hari uburyo renda bajya bakumira abo bantu b'ibyamamare gushyira ubuzima bwabo ku karubanda kugira ngo batanduza abana bari hasi
ushingiye nko kwabo twatuvuze ntabwo ari ngombwa kuba kumira kuko bo babikora bashaka amafaranga yabo uburenganzira bwa muntu ahubwo inyigisho bo ntago bagomba kuba kumira ko twese tuzi yuko kuri iyi si uburaya burahari kandi ndaya zikorera amafaranga ariko zifite jo hazaza habi umwana wawe ugomba kumwereka ukamureka kabona indaya nibyo ikora ukanamubwira yuko iyo ndaya ko kwibibonamo umusaruro ariko ejo hazaza ukongera ukamwereka indaya ishaje yashaje nabi kumubwira uti rero dore wowe nubaho kuriya ubuzima bwawe nawe buzasaza kuriya bari abantu ni ariko ngewe bimbigisha niho hari ubumenyi ngira ibimwigisha byiza akwigishirizwa dore ababinyuzemo beza dore ukuntu bashaje neza icyo ni ikiganiro cyaturuka ku babyeyi bumvikana bafata umwanya wo kuganiriza abana babo batabasiganira laboratoire berekanye indayishaye nyine byo byose gucawe giti barafi ayo mafoto yashyizwe hanze nabo donc naruhari ushobora kuvanga Shadibu yagize ikibazo mu kwangiza umukobwa wamukurikiraga oya ntibibaho kimwe nkuko abahungu ko bite bifata amafoto cyangwa bagira amafoto bakayashiraho kuri social media kuki batarega abahungu ngo nabo ngo amafoto y'abahungu yangiza urubyiruko oya nuko ku gihande cy'abakobwa no kubahungu turahaje ubwo nkaje ngewe ku ruhande rw'abakobwa n'ukuvuga turavuga igihugu nkuko yavugaga agahugu katagira umuco karacika karasenyuka n'ukuvuga kandi agahugu kugira ukagira umuco nuko kagira abakuru abasaza n'abakecuru nibo somero ry'ibitabo ry'abakiri bato nibo uri yashingiragaho bahanura bakaba ni somero laboratoire nuko uvuga nk'umubyeyi ashaka kureba ba basaza n'abakecuru doruriye yakuriye mu busambanyi uriya ni indaya ni uriya ni indaya kazi nibyo byamugize kuri uriya dolari rwa SIDA ari muri kane ukajyana n'abana gusura barwayi ba SIDA nimugende imboko boko mukagenda mubajyaniye n'abashoboye bakafata izo mbuto mukabajyanira nibyo kurya n'amata abashoboye bagafata bataragera muri kane wenda kunanirwa ukabereka bariya bambwira ngo bajya mu bukerarugendo mu Kinigi kureba ingagi bamanutse mu bitaro ibyo ari byo byose ko hariyo ubumenyi ngiro bakabigisha dore uwarwaye SIDA ni gutya arwara dore uko angana mu buriri uramuhigamo ukamubura kandi yari umusore ukamwereka n'amafoto kera akiri umusore yangana gatyo yari igikwerere ariko dore uri kumuhigira no mwishuka ukamuburamo umwana akahita abona ubumenyi ngiro yaba umukobwa yaba umuhungu na musaza icyo gihe bahava bakuyemo ubumenyi ngiro bwa nyabwo ibyo rero gufata ari amashusho kuri social media niho bavuga social media ni mbi ahubwo tuyibyaza umusaruro tuyikoresha ibyiza abasaza n'abakecuru bahabwe ikuzo bahabwe icyubahiro none nabo babafashe babahe izo smartphones za smartphones zibe nyinshi mu bakuze n'amacomputer za mudasobwa bazishoboye bazikoreshe n'amashanyarazi agwire hirya no hino na za cyajyazi babone uburyo babicyagenga ntibabure umuriro na internet yiyongere none icyo gihe abasaza n'abakecuru bashobore kugiraho bahurira urubyiruko rwabo babegereje babatware mu mashuri ubumenyi ngiro nk'ubwo bwo kwa muganga gusura abarwayi barwaye indwara zitandukanye babereka babaza n'abaganga n'iki kibitera bakabereka noneho nk'abari abarwayi SIDA bakababereka bakamwereka ngo uyu yatangiye gukora uburaya afite imyaka 16 yahereye i Bugande dore ari mu bitaro bya Kanombe afite imyaka 50 reba iyo myaka yose SIDA maranye yagiye anywa ibinini cyangwa uyu ntiyanyoye ibinini bigabanya bwa bukana noneho reba umunyoye ibinini bimugendekera gutyo umumaro byamugiriye yamwongera iminsi yo kubaho uwo bangana utarabifashe dore we yapfuye kera muri hasize imyaka 10 baramushinguye bakagenda babigisha ubumenyi ngiro ku buryo benshi bumva ibinini bya SIDA ntibabihe n'agaciro bakabifata nde none n'abandi bagomba kwirinda ntibakuremo isomo ngo birinde bahereye mu bangavu ibyo byose rero kugira ngo bishoboke na abasaza n'abakecuru n'ababyeyi bafite abo bana mbere na mbere ntabwo ari abategetsi babiyokure
ahubwo abategetsi babona umwana wawe akuze bakarya tize yo kugeza ku musaruro bashaka kufata akanyogwa aho ngaho bajya kusarura uwo mukobwa akazi kumusambanya kandi nibamutera inda bahite bamuha ubwenge ngo genda uyigereke kuri uriya musore uvuge ko ari we aguteye inda twe tuzagufasha cyangwa uyikuremo noneho ribune kubaza ngo ninde waguteye inda uvuge ngo n'uriya musore wayinteye bamujyane bamukatire burundu nge nzakomeza ngira umubano mwiza nawe nzagufasha noneho nibavuga ngo kuki wakuyemo inda ngo yari yande ngo ninde wayigute ngo n'uriya musore ngo nabonye yanze kumfasha ntafite uko nabigenza nyikuramo babategetse gito bakajyana uburozi kuroga urubyiruko rwacu oya hari n'abategetsi bagira izo gahunda kugira ngo bagorofanye abana ba rubanda babi bifo bagana ibifufumanga n'ibitumbafu bazabura icyo bageraho kuko kuyobora abanyabwenge abantu nk'abo b'abategetsi b'abanyagitugu bagira ubwoba kuyobora bize kaminuza baravuga abo banyabwenge ninjya kubagorofanya mbabwira impamvu zidafatika bazangura ariko yategetse bano bantu batize babaye indaya ibyomanzi hirya no hino bakoze amakosa b'abanyabwe banywa ibyo byabwenge bakubita abantu bigize karampenge bibirara tupakira mu buroko tukabona abanyamahanga bazaza kubasura tubasabireho imfashanyo twe naho twinjizemo imitungo erega nakubwiye n'ubushize nimba ntarakibwiye wowe bano bana b'inzererezi si uko leta itabashyira mu ishuri ngo ibafashe ahubwo ibafitemo inyungu irabegeranya igateza intambara hirya no hino nibo batwarwa gutata muri izo nce niyo mpamvu ubona yo bahunze berekeza mu cyerekezo kimwe muri icyo gihugu harimo intambara abo bana nibo birukanswa imbere bakabagira ko bari kubahungisha bagera imbere bakababwira muhinzira aho mujye mutumenyera amakuru mufate n'irikoranabuhanga mujye mutubwira bakagenda basinyara niko nawe winjijwemo nge mpamvu mbikubwira ni uko nabyize kandi nge nagenzuye ibyo bintu nta kuntu waba umuyobozi ku rwego mpuzamahanga ngo ureke kumenya ibibazo mpuzamahanga n'ibyaha mpuzamahanga urumva nge nk'umugenzuzi nk'umuyobozi mwarimu mpuzamahanga nzi impamvu zibitera abategetsi rero baprofita za nzererezi baba mayibobo bakabasanga aho bagiye kubarundanyiriza mu magereza nimba bateguye intambara nk'izo za Kongo bakabajyanayo bakabarwanira kuko napfa we nta muntu uzamumubaza iriya muri sosiyete inyuma bamutoraguye wenda mu Remera bajya kumufunga nta wabo wamenye ko yatwawe n'urwego rw'ubutegetsi gutyo gutyo ugasanga abo bana n'abo bakuru n'abatari abana bakuze bitwa ngo ntibagire ibyangombwa ni gute umuntu aba mu gihugu atahabwa icyangombwa ni uko yakimwe abose barakukumbwa bagatwarwa n'abadizata batorotse igisirika cya gipolisi bose bakumbatanyirizwa hamwe bagatwarwa none bakabarwanirira izo ntambara ugize amahirwe ukagera ku front line ku rugamba ukareba ikivunga cy'amamiliyoni abayo ukareba ukuntu imbunda n'ibidege byo hasi n'ibyo hejuru n'ibisasu byitura mu bantu bapfa wahita uvuga yuvayo uvuga amajenerali mwese mbambuye ubujenerali ku isi ya Rurema muri abicanyi ahubwo muri abagizi ba nabi hagoye amamiliyoni n'amamiliyoni y'abantu aba mubona bazanwa gushingurwa n'abana b'iyo miryango y'abategetsi bakomeye ntibajye bazana purayiveti keretse purayiveti ari uwabo bamujyanye kuri tere kugira ngo arebe abarwana ku rugamba bamumenyereze niko ku ngamba baba bimeze niko mu ntambara buriya baba bimeze niko zimera hari intambara z'amoko abiri hari iyo bita civil war intambara y'abaturage basorwa mu ntambara n'aya majenerali ategeka ibihugu ku ngufu noneho hakaba n'icyo bita panic war intambara y'igihugu cyangwa kitera ikindi gihugu izo ntambara zambuka imipaka
izo bazita panic nk'iyi ya Congo nibi bihugu duhana nabyimbibi ntabwo bayita civil war iriya ni panic war ni intambara iba yarenze umupaka wawe ukinzira mu mupaka wundi nibyaha bagomba kukurega nibyaha mpuzamahanga byambukiranye imipaka ku buryo nibikorwa bikorerwayo nibyaha mpuzamahanga uba wambukiza abantu batagira ibyangombwa kuvogera ubutaka n'igihugu n'ubusugire bw'ikindi gihugu uba wambukiza abagizi bana kujya guhemukira bariya abaturage ni ukuvuga harimo ibyaha bikomeye cyane abo bana rero iyo bambukiza bagakora amabara nk'ayo bakagera bagatsemba abantu iyo bagarutse rero bagize amahirwe bakagaruka kuko iyo bakoze ibitangaza yamaze nirararabishimira agahitamo kubitaka nyenyeri hano akavuga we ntugipfuye n'ubumayi bobo ntukibaye we uhita ujya muri barracks tuguha aminamba uhita urya ujyurya ibyo ushaka bagahita bamuha n'amafaranga ngo wakoreye amezi aya nayajya no kuryosha mu tubari bakamuzengurukana bakamwereka utubari ugasanga bamwigishe kunywa n'ibiyoga kujya mu bakobwa bya bintu twanengaga no kunywa ibitabi byose byose abo bana benshi aho bangirikira urubyiruko benshi niho bangirikira niyo mpamvu ni gake cyane wazasanga abasirika cyangwa abapolisi batanywa itabi batanywa inzoga batajya mu bagore naho ngaho bakura n'ubwo bwandu bw'ubwo bwomanzi sosiyete ni ukuvuga igahita yangirika ityo yose umwe ruturutse bukuru bugacya wakwiriye hose noneho bakanduka mu bana b'abangavu za mpfubyi zose bagazitera inda kandi ntibazitware bakazirekaho bikaburwa ibibazo urusobe rw'ibibazo biremereye mu bihugu birimo intambara tu cyane oya ni ukuvuga nibitarimo intambara ayo manyanga abamo kuko urugero nk'aba bamayibobo izi nzererezi impamvu ubona bataziteza imbere aba bana b'abakene batabateza imbere baba bashaka babe inzererezi nibamara kuba inzererezi bahite babafata hari ibihugu bishinzwe kugura bitwa abacanshuro abacanshuro harimo ubucuruzi erega bukomeye cyane nk'uko bambutsa bya biyobyabwenge ni nako bambutsa abantu nk'abo batagira famiye babarizwamo bitwa inzererezi bakabapakira hakaza abacanshuro bakabagura bakabajyana kurwana intambara muri Ethiopia kubarwana intambara muri Sudani kubarwana intambara muri M23 nk'iyo none icyo gihe iyo batsinze ibihembo babiha wa wundi wazinogoye zarwanyi zaje kumutera ingabo wize ibintu bya gisirikare ariko n'umuntu wambwiye ngo wabaye umwarimu w'abasirikare nge nakubwiye ndi umwarimu mpuzamahanga mpuzamakungu nge ndi mwarimu wambuka imipaka yose ku isi yose abasirikare babigishaga iki nyine iyo nkubwiye ngo ndi umwarimu mpuzamahanga uzabaza abasirikare biga iki cyangwa abapolisi biga iki cyangwa ba perezida biga iki bakuru b'intara biga iki abakuru b'uturere biga iki abacamanza biga iki wabigishije imyaka ingahe oya ibyo ni ubuzima bwite bwa muntu ntabwo ari ibi ntabwo ari byo bibabaza abanyarwanda turi gusuzuma ibitwarafanya abantu ibintu mvumbuye naje kumenya wabaye umu enjeniyeri uba umwarimu w'abasirikari uba n'umwarimu w'abanyeshuri basanzwe ikindi ufite masters abantu bibazaga amashuri ya barafinda afite aya masters ntabwo ndamenya isomo neza ariko yize muri Cambridge University nibyo ngibyo nabashije kumenya hari umuntu natumye amakuru yawe yaracyari kuyegeranya ubu mu rugero muri Amerika nkaba narahabaye marayiki Denmark Copenhagen Switzerland ubwo n'ahandi henshi ubwo urumva nimba nkubwira isi narayogoje nta mwanya wanjye wigeze upfa mu by'ukuri utambeshye ibihugu wagiyemo ku isi ni mu byibuka umubare n'ibingahe ni hafi ya byose kuko njye nk'uko wambwira ngo mbona akahe karere utarajyamo muri Argentina wayigiyemo Repubulika y'u Rwanda wowe yabyihorereye izo Brazil wayigiyemo ubwo ni ubuzima bwite bwanjye Amerika wayigiyemo ubuse yo nkubwira Libya muri Tripoli nkakubwira ibibazo bya Tripoli nkaba nakubwira ibibazo biri muri Canada nkaba nakubwira ibibazo biri muri Amerika y'Amajyepfo cyangwa y'Amajyaruguru ubwo uba wumva nyamara barafi n'upfu uzasiga nk'umusozi ubwo ni ukuvuga nimba narahagurutse mpagurukize
kurwanya karengane n'abarengana n'uburenganzira bwa kiremwa muntu mpuzamahanga nje singira umupaka kandi ntabwo nemera umuntu ugorofanya kiremwa muntu ku isi ya rurema niyo mpamvu naze nze kutabara kiremwa muntu none niyo mpamvu bona abaturage banyita perezida nyawe igihugu wageze mu kagikuru w'amasomo ateye ubwoba ku buryo n'ubu ngubu ushobora kuyigisha umuntu n'ikihe n'urwanda ndavuga ibyo wagiye mu hanze y'urwanda kandi umbaza ikihugu nge nk'ubwe igihugu ndavuga igihugu wagiyemo kitari cyawe kitari amavuko kitari urwanda niki ugakuramo amasomo wakigisha aho abantu ni igihugu nk'iki gihe cy'ubona uganda bafataga abantu bakabazirika akandoyi bakafata ibijerekani bakabitwika bakagenda babatonyangiriza ku nda no mu maso babakuyemo imyenda no mu rutirigongo kugeza igihe umuntu ashirira mu mwuka bagakora ibyo bintu bakora ibyo bintu ni ukuvuga nimbuzi igihugu cyakorewemo stage y'ubugome kuri iyi si ya rurema uburyo ibi bihugu duhana na by'imbibi ubugome buri gukorerwayo cyabwakorewemo bose hariya niyo kaminuza y'ubumenyingiro niho babikuye na n'ubu niho bakibikura kuko umwarimu ntaho yagiye umwarimu ni Museveni umwarimu ntaho yagiyesha ni ukuvuga ngo ndababwira mwitonde amateka ya kiremwa muntu agiye kupfupfunyukayo ikindi kintu naje kumenya ni uko kandi wari hafi yabo cyane aho wowe ntibakwigishije ibintu by'ubugome ukoze neza wari hafi cyane ya Museveni ukoze neza cyane ni ukuvuga nk'ubu nk'uko ndi hafi cyane y'inkotanyi ni ukuvuga ni muri ariko wowe ndi kukubaza Museveni izindi ibyo bindi uzanyemo uri kubikura nanjye ndi kugushishikariza kugira ngo nkubwire uko mbana turacyari kuri Museveni uko mbana n'inkotanyi cyane turacyari kuri Museveni zibwira ngo imisoro ku butaka bayishyizeho nge nzayikuraho imisoro ku mazi bayishyizeho nge nzayikuraho turacyari kuri Museveni we ibintu bigiye kumukuraho ni ingenzi generation Z the new generation iramukuraho abishaka atabishaka it is too much bizagenda bite ubwo rero nk'uko nakubwiye muri Kenya uko bigenda Uganda ubwayo agasobanuye ka Uganda gafite icyo bivuga buri nyuguti igizwe Uganda ivuga Uganda girls always never dance alone igira inyuguta Uganda girls always never dance alone bisobanura ko iteka ryose nta mukobwa w'umunya Uganda ujya wibyinana kuki batavuze kurwana uzabarebe iyo badingisa yo babyina musaza we hano mushiki we hano uzabarebe imibyinire yabo ntabwo uzasanga umukobwa wenyine wibyinana hariya ntaho byabaye bikaba bisobanura iki ni ukuvuga bisobanura mu muco gakondo wa hariya ngo uburinganire bwa bundi twavuze haruguru ko bo bari babusanganywe nta busumbane bwabagaho buri kintu cyose bivuga ku bufatanye nimba ari mu butasi bwa gisirikare bajyagamo mu gipolisi bajyamo mu guhinga bose barafashanya mu kuvoma bose barafashanya gusenya gukora iki ubu busumbane ubundi bwavutse mu bibone abibone nibo bagiye bazanamo ibintu by'ubusumbane bigira spesiyali abandi bashaka kubagorofanya babagira bacyakanye bariya ni ukuvuga umuco wabo ni umuco ushyira hamwe kandi batisha make nta muntu ushobora guhagara nk'aha ngo ahamagare umuntu uririya ruguru ntibibaho agenda yirukanka ukamufungira heferi ugahita upfukama waba umwana w'umuhungu biyavugaga guca bugufi ntabwo bivuga ko ari ugusenga umuntu ni uguca bugufi none nawe akatangazwa n'ako kantu akagutega yombi ukamutekerereza ukamubwira none subira mu murongo w'ikibazo warumbaje Muhoozi ashobora kuzayobora Uganda ayikuye wa Museveni ariko bababwiye ngo izi ngoma z'ubwigenge ni ubwami bwa kera nimba atarayoboye ku basekuru yarasibye mbonereho n'umwanya no kubwira abandi bose igihugu ku kindi nibatitandukanya n'izo mvugo n'izo ngengabitekerezo new generation is barazi
azayobora abasaza azayobora abandi generation rubyiruko ruraje baraje barubone ahubwo baye bari menge base nibahirima abo bana bavugwa ko bateguwe barya menge bitandukanye n'ibisirikare byase n'ibyabase n'ibyaba mama babo n'ibipolisi babivemo hakirikare baba baturage basanzwe batazabasanga babiri nge mbaye mbibabwiye hakirikare hari ikintu wari wayobora kuva wabaho wayoboye he kuva wavuka ibyo ni ibanga ryawe se mubwire ngo nakoze ibi n'ibi ntabwo bibaho ibyo ni bimwe byatumye abo navukanye nabo ku itariki imwe batakiriho bagiye bavuga ibyabo ibanga ryawe cyangwa ibintu byawe ubivugaho biri ngombwa aho bitari ngombwa si ngombwa kuko nta kintu bigiye gukiza ubumvuzi ibyanjye ibyo babyita amazimwe bimarira icyo umunyarwanda mu bibazo byugarije umunyarwanda cyangwa umunya East Africa cyangwa umunyafurika byamukemurira iki nta na kimwe ni ukuvuga twe turi kureba tukoresheje ubunararibonye dufite ibibazo bivuka bite byakemurwa gute aba babitera ba Osimanyanga babitera bagamije iki nk'uko nagiye mvuga ruguru mbisobanura uburyo babitera n'abaribo ariko none twe nk'abafite ubunararibonye tukavuga ingamba n'izi zo gukemura ibibazo umuntu n'ujya ubona mu gihugu cye harimo inzererezi nyinshi ujya umenya ko ari pipiniyeri yateguye none se n'ubona harimo amagereza menshi n'imfungwa nyinshi umenye ko ari pipiniyeri y'imishinga ye yateguye ibyo biratandukanye azakora ibyaha ese bafi ubundi wumva habaho nta gereza ibaho ariko kankubwire yufashe nk'umwana wavukiye hano muri Kanombe atavuye ku Gisenyi atavuye Rubavu muri make akaba yaravukiye muri Kanombe ukamusanga acuruza amaburu y'urumogi uba wumva yarayakuye gisubizo ngerega yo mbabwira ibintu ngitize kugira ngo tuyobore igihugu dushyireho ingamba tureberere igihugu n'abenegihugu ibyo bibagorofanya bibitsira ubuzima n'amahirwe tubikureho nicyo cyanzanye barafi nka mwarimu mpuzamahanga barafi reka tugushimire ariko uyu nturamubaze cyo navuga ku bijyanye na agiye experience twavuze byose experience wari umubajije ibijyanye n'amashuri yaba afite cyangwa ibintu yaba yarayoboye amashuri yo wayakomojeho ariko uwavuga ibyo umuntu yakoze cyangwa aho yayoboye ntibibarika nubwo abatabikubwiye ariko wenda hari uwavuga ko yaba yarayoboye cyane we hakagaragara umuntu ushaka kubisuzuma neza buriya wabaha ikizami bombi bari hamwe ukakiba hari babiri hariya wabona umuhanga ukavuga uti ko twasanze nta nubwo ibyo umuntu yakoze cyane ahubwo wabikoze yabikoze ate undi wabikoze yabikora gute kuko abantu benshi bibeshya ngo uwatinze mu kazi runaka ngo niwe wakemura ibibazo nk'umuntu wagundiriye ingoma bakumva ngo niwe ufite ibisubizo by'ibibazo byugarije abantu neva ahubwo uwatinze mu bibazo uwatinze mu ngorane niwe ugira ibisubizo by'ibibazo reka nyunganye ku cyo mwavuzeho kare ku bijyanye no kuyobora k'umuhungu wa Museveni umuhungu wa Museveni kuyobora birimo kumugora kubera ko ubuyobozi bwaryohanye Museveni Museveni yakamuhaye uyu munsi akayobora bya bindi twahoze twigeze kuvuga akamuha akayobora kamwereka kuko ayobora nk'umuhungu we uyu munsi ubuyobozi abufite mu maboko ariko ntabwo ashaka kuba umuhara yongeye aracyabukunze kandi yaramuteguriye kuba perezida kandi amaze no guseba hagati aho ikindi nakubwira iyo abimenya mu myaka 20 nka cyagiye yugeza iko yikomozaho imyaka 20 ishize akaba aribwo Museveni yavuye ku butegetsi none akavaho bakimukunze none umwana we akaba aribwo yinzira gutanga kandidatire bari gushingira ku mateka meza ya se na mama we none umwana bakamugira icyizere cyane none icyo gihe bikomongera ayo mahirwe akinzira ku bwa perezida anyuze muri izo nzira akumva ngo saravaho ngo umwana azungure be biteze ahubwo imirwano itigeze ibaho kuri aka gataka kwa Afurika byamugora niba kibukunda ari nka se ntabwo umuhe uyu munsi akaba barimo kubuhanganira ari babiri mu gihe ise arimo guhura n'ibibazo nka biriya nawe akavuga ngo agiye kwihanganira ku giti kandi harimo igisebo cyane ahereza umuhungu we agifitiwe urukundo byagora umuhungu we kuza
kuzahanganira ubuperezida n'abantu bagize imana bakize Museveni batari bari ku rwego rwo guhanganira nawe ubuyobozi bakagira imana bakabona avuyeho kubera shaje rero byagora umuhungu we kugira ngo ahitangana nabo bantu kandi bamwe bafite ubushobozi bayoboranye na Museveni nabo barabukeneye ubu byamugora cyane kuva atari se uzaba warabumuhaye ngo abe yarabumuhaye hakiri kare murakoze cyane namwe murakoze mutubwirira abantu bo kuri yisi mu majyaruguru yisi mu majyepfo yisi burasirazuba bwisi n'iburengera no mu murwa mukuru wisi ari Afrika n'umurwa mukuru wa Afrika ari rwo Rwanda bubabwire perezida nyaperezida n'abaruda n'abarudakazi turahari turahabaye turahababereye ntibazabagorofanye